turagukunda cyane wowe wakoze subscribe, turagukunda cyane wowe wakoze follow, turagukunda cyane wowe wakoze subscribe, turagukunda cyane wowe wahisemo kudukurikira buri buryo butandukanye kuri Instagram, kuri Facebook, kuri TikTok, kuri YouTube. Twitwa Fred, twitwa The Table Official. It's at the table. It's a table live on Friday. It's a table update on Monday. It's us. I guess what? Today we're back. We are back. It's been a long, it's been a time, it's been a while. Tutavugana, tudachilinga, tudakora buri kimwe. I guess what? Wahisemo neza cyane nimba uri kutureba aka kanya ukaba wishimiye ibiganiro tukugezaho. And the table update turi tariki 21 bati ikiganiro birashoboka ko wakibonye indi tariki. Turagukunda. Birashoboka kutameze neza. We hope, we pray ko ejo byagenda neza. Birashoboka kumeze neza udukurikira ahantu hatandukanye muri Africa, muri East Africa, muri America, Canada, USA na hari hose hirya ku isi. We thank you very much. Wumva ururimi rw'ikinyarwanda ukabasha kumva ibyo tukugeza. We talk week, we talk news, we talk music, we talk sports, we tell for a change. Guess what? Today it's a week. Ni week yarifite ibintu byinshi cyane. Ni week yarifite ibintu byinshi ayavuzeho. Ikintu cyitwa Giant of Africa Festival ni kimwe mu bintu byatunguranye cyane. Kimwe mu bintu byagaragaye mu mitima y'abantu. Turaza kubivugaho. Turaza kuvuga bimwe mu byamamare byaranze iyi Giant of Africa Festival. Bimwe mu byatunguranye, bimwe mu byagaragaye ko byari byishimiwe n'abanyarwanda. Urubyiruko rw'u Rwanda, urubyiruko rwaturutse hirya no hino mu bihugu 16. Turaza kuvuga kandi muri sport, turaza kugereza inkuru zitandukanye, inkuru zavuzwe muri weekend. Premier League is the update. Turaza kandi kuvuga ko yitwa Lionel Messi. Lionel Messi ni umwe mu bantu nyine abakomeje kugaragara ko batasiba kujya mu binyamakuru bitandukanye. Badene nago natwe twamwirangagiza. Turaza kandi kuvuga ku bintu bitandukanye. Turavuga ko yitwa Tiwa Savage, umwe mu bantu bagaragaye cyane muri iyi A Giant of Africa. I will talk away, but today nkuko twabivuze ikiganiro cyacu kiribanda cyane ku cyumweru cyashize. Muziki nyarwanda, muziki nyafrika wose bari kuvuga ikintu cyitwa A Giant of Africa. A Giant of Africa Festival. Rero twabateguriye indirimbo 10 zakunzwe cyane muri ya Giant. Twafasha abahanzi baririmbye bose tubashira hamwe, hanyuma none dukuramo playlist yacu nziza cyane tugukora indirimbo 10 zirimo inyarwanda, zirimo inyafrika, zirimo uwitwa Diamond Platinum, zirimo uwitwa Davido, zirimo uwitwa Tiwa Savage ndetse na Kizgenza Byose a Melody. Guess what? It's mukanya, it's now, it's after this song. Yes, we are back, we are back, we are back, we are back, and we are back. Nkuko twabikubwiye rero, today we are coming with a Giant of Africa Festival. Abanyakigali batandukanye, abantu bari baturutse hirya no hino bagiye mu bintu byitwa a Giant of Africa Festival. Birashoboka cyane nawe ko wagiyemo ariko then utazi ngo Giant of Africa niki. I guess what? Today we are coming with a description. Ese koko handi wagiye byari biki? Byari bisobanuye iki? Yes, wabonyemo Davido, ubonamo Bruce Melody, ubonamo Diamond Platinum, ubona Tiwa Savage, ubonamo n'abandi batandukanye. Wabonye ibirori bitandukanye, waryohewe na basketball. But today at the table update tuyakubwira by'umwihariko a Giant of Africa Festival niki. Are you ready? So today tuweza tuvuga Giant of Africa Universally. Nimwe muri anniversary cyangwa se imyaka 20 bizizaga yaberaga i Kigali. So i Giant of Africa nimwe mu serukiramuco cyangwa se festival iba angaruka mwaka yizihiza cyangwa se iba igamije ku empowering cyangwa se kuzamura urubyiruko nyafrika. Giant of Africa irimo ibihugu 16 byose bya Afrika ndetse n'u Rwanda rurimo. Ibyo bihugu ni bihe?
ibyo biri nkuko nabivuze harimo u Rwanda, harimo icyitwa Cameroon, harimo icyitwa South Sudan, harimo Burkina Faso, harimo icyitwa Nigeria, harimo icyitwa Kenya, harimo Tanzania, harimo Uganda, harimo Senegal, harimo Mali, harimo Democratic Republic of Congo, harimo Morocco, harimo Ivory Coast cyangwa se Cote d'Ivoire, hakabamo Ghana ndetse Somalia, hagasoza icyitwa Botswana. So ni ibihugu muri make 16 bimwe mu bihugu byagiye bishira hamwe biravuga ngo reka noneho turebe uburyo noneho twateza imbere urubyiruko rwa Afurika. Binyujije mu mukino wa basket cyangwa se mu yindi myidagaduro. Baravuze uwitwa Masai Ujiri, perezida wa Talanta Raptors, aravuga ngo reka noneho dushire hamwe turebe ko twakora festival cyangwa se twakora platform runaka ihuriza hamwe urubyiruko. So niyo mpamvu nyine twagiye kubona muri Kigali tubona baraje abadushira hamwe hanyuma noneho batuzanira festival. Buri umwe wese uri muri Kigali ndabizi utarabashije kugera muri BK Arena, utarabashije kureba kuri television, ashobora kuba yarabyumvisha mu makuru. It was a giant of Africa festival. Asa ku nshuro rero ya 20 cyangwa se kuri the anniversary of imyaka 20 abari bamaze bamanutse Kigali cyane, bamanukana witwa Davido, umwe mu bantu bakomeye cyane, umwe mu bantu baranze updates zacu zibihe byashize. Bamanukanye kandi Nigeria witwa Tiwa Savage, umwe mu bagore Queen of Africa, umwe mu bagore cyane bagiye biganza muri playlist zacu. Bamanukana kandi Kiss Games of West Africa, Kiss Games of Africa yitwa Diamond Gapizi Platinums. Abamanukana witwa Bruce Meno, the guy of Rwanda, the guy of Kigali, the guy of Kanombe. Baramanukanye baramubwira ngo zana izo ndirimbo zawe hanyuma noneho aducelenge muri Kigali muri a Giant of Africa a festival. Aso by'umwihariko rero iyi Giant cyangwa se iyi festival ikoresheje uburyo bwa basket, uburyo bw'imiziki, uburyo bw'indagaduro, uburyo bwo kwigisha, ibasha kuzamura cyangwa se gufasha urubyiruko rutandukanye kuzamura, kumenyekanisha ndetse no kumenya impano zabo. Ni festival igaragaramo indirimbo zitandukanye, igaragaramo ibyamamare bitandukanye, gusabana, abayobozi batandukanye. So ni festival muri make iba iryohewe cyane, ingaruka mwaka. Muri iki cyumweru rero hari hatahiwe u Rwanda, hari hatahiwe Kigali, hari hatahiwe BK Arena. Wari uhari nari mari nawe yarahari. What happened? So that was it, and then we come up with what happened in this festival. Yeah, again, let's start with this opening ceremony. Ni kuvuga ngo Giant of Africa birimo ibiganiro bitandukanye, byiganjemo cyane urubyiruko rutandukanye, abantu bacivinze ibintu runaka, but then bakagira opening and closing ceremony. Iyi opening ceremony habariho abastari batandukanye, but today cyangwa se this week hari uwitwa Diamond Platinums. Diamond Platinums ntago ari we wenyine wari uhari gusa, nuko ari we mu bantu bavugishije cyane imbuga nkoranyambaga, mu bantu bagarutse cyane mu binyamakuru bitandukanye. Uyu Diamond Platinums ni umwe mu bahanzi cyane bari bafitanye ikibazo n'imyidagaduro mu Rwanda. Gute? Kubera ko uyu nguyu yavugwa cyane mu nkuru zitandukanye n'uwitwa Mico the Best. Amuribuka mu bihe byashize muri Skol cyangwa se Skol yigeze kumutumira ngo aze asurutse abanyarwanda, ndetse biranafishwa cyane. Uyu Diamond byarangiye ataje kubera iki? Kubera ko byavuga ko naza azafungwa. Bivuga ko uyu Diamond Platinum yari arimo miliyoni 7 z'amanyarwanda uwitwa Mico the Best. Bivuga ko uyu Mico the Best yari yaramwishyuye mu gihe cyashize ngo aze kuririmba, ariko uyu Gapizi cyangwa se Diamond Platinums bikarangira ataje akuririmba. Byagenze gute? Byarangiye uyu nguyu bitewe nuko yatumiwe cyane muri Giant of Africa Festival, biza gusaba ko yiyunga n'uwitwa Mico the Best.
Yes, byasabye team ya Wasafi kwimanukira ikaza igahura n'uwitwa Mico the Best. Mico the Best abivugwa ko yaje guhabwa amafaranga ye ndetse yemera koko Diamond naramuka ageze mu Rwanda nta kintu kizigera akimubaho. Byagenze gute? Diamond Platnumz yafashe indege ye private jet, umuntu ukomeye cyane, ntago ari wa wundi wa hafi, ntatega Rwandair, ntatega Qatar Airways, ntatega izindi ndege zo hirya zitandukanye, ahubwo we afata indege aba yabitse mu cyumba cye, yitwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yafashe mbere y'iminsi 2 mbere yuko festival itangira cyangwa se opening ceremony iba, uyu Diamond Platnumz yafashe indege aramanuka yigerera Kigali Kanombe Airport. Hanyuma ahageze yaje kugaragara ko aje gusabana n'urubyiruko rwari rwitabiriye ya Giant of Africa Festival. Gusa byari mbere yuko opening ceremony iza kuba, bigaragara ko yishimiwe n'abanyarwanda, yishimiwe n'urubyiruko twababwiye rwaturutse mu bihugu 16 byose twababwiye hejuru. So uyu Diamond Platnumz yaje kubasusu rotsa. But then surprisingly nyuma yaho uyu Diamond Platnumz byagaragaye ko yaje gutaha byagaragaye ko yaje gufata dutse kirere. Abanyarwanda batangira kwiyeba dise koko Diamond rero bagiye kongera gusuzugura entertainment zo mu Rwanda. But then ntago ariko byari bimeze. Uyu Diamond bivugwa ko yaragiye kwitabira ibindi birori bitandukanye, koko nibyo yaragiye kwitabira festival ya Wasafi yarimo abahanzi batandukanye. So byasabaga ko Diamond aza mu Rwanda, then akagenda agacekinga mics, agacekinga sounding, agacekinga stage, ubundi noneho akaza gusubira muri Tanzania. Zanzibar ngo yaragiye arahitinga nyine akora ibye aratunganya, but then mbere yo kugitaramo kiba akumugoro banziriza opening ceremony, Diamond yongeye kugaruka muri ya jet iwe gutarama. So ni umuhanzi ukomeye cyane, ni umuhanzi ukomeye, urumva yagize ibihe byinshi cyane, yagize kuba yaragize iyo festival ya Wasafi, yes yayikozemo neza, but then yaraje no mu Rwanda ntabwo byamuhagaritse, yarakomeje arakora. What do you know? Have you been there? Nimba utarahabaye reka nkuzengurutse performance yose y'uwitwa Diamond Platnumz. Aso reka duhere kuri opening ceremony. Opening ceremony ni imwe muri ceremony yagaragaye ko nyine yitabiriwe, urebye no mu giciro yari hasi kubera ko regular ticket cyangwa se amatike asanzwe yo hasi yari 8,000. Bishatse kuvuga ngo buri wese yabaga yakwafodinga mu mujyi wa Kigali. Asa 8,000 koko barayaguze, amatike aza gushira mbere y'iminsi 2 mbere yuko igitaramo agitangira. So ntago byari ibintu bitunguranye. Of course Diamond ni umustar, Diamond ni umwe mu bantu bakomeye cyane. Si festival yari y'abanyakigali gusa, ahubwo yari y'abantu bo muri Afrika, yari y'abantu baturutse hanze bose. So Diamond rero yagombaga gupfuka BK Arena. Of course nkuko bari bayaguze bamwiteze, Diamond yaraje akora ibicika. Ni Diamond wa wundi utagenda ngo aririmbe gusa, ni Diamond ugenda agakora ibitangaza, akabyina koko, akazana indirimbo zazindi z'inya Tanzania z'urukundo, zazindi zigenda slowly, za ndirimbo zisabijwe, badena akagaruka muri za njyana za amapiano, akaza none akikubita za njyana zo muri Kongo zibyinitse. Ni Diamond koko, umuntu wese wari muri BK Arena yishimiye koko. Opening ceremony yatangiranye n'aba athlete batandukanye, buri gihugu cyagiye giserukirirwa, mbese tukabona abantu bose batandukanye, ukabona nyine barabyishimiye. But then wareba ku mitima y'abantu, wareba ku maso y'abantu, ukabona bategereje witwa Diamond Platnumz. So mu ndirimbo nka Yatapita, so ni imwe mu ndirimbo nyine uyu muhanzi yaririmbye koko abantu bose bakayikunda. Ni imwe mu ndirimbo nyine abantu bakunze mu bihe byashize, ari kumwe n'uwitwa Zuchu. So yarayirimbye koko abantu bagaruka muri bya bihe by'urukundo. Indirimbo nka Jeje, indirimbo nka Inama, indirimbo nka African Beauty, indirimbo nka Number One, indirimbo nka I Miss You, indirimbo nka Eneka ndetse n'izindi zitandukanye. Ni Diamond wagaragaje ko ari umwe mu bahanzi nyafurika cyangwa se mu bantu baririmba Afro bashobora kujya kuri stage bakamaraho igihe kirekire nta kibazo na gito afite. Ni wa muhanzi wagaragaje ko ashobora kugenda agafata stage ye wenyine, abantu bakamureba batitaye ngo bategereje undi. Ni Diamond nyine wagaragaje ko
abanyarwanda bamuzi, abanyafrika bamuzi, kuko yararirimbaga akabahereza microphone. Ni gake cyane ushobora kugenda ahantu ukaririmba mu bitaramo cyangwa se abahanzi batandukanye bakaririmba mu bitaramo ku buryo ubona ko waceceka abantu bakakuririmbira. Ni Diamond wageze ku ndirimbo yitwa Why. Ni indirimbo ya The Ben, umunyarwanda ukomeye cyane muri music nyarwanda. Yakoranye indirimbo n'uwitwa Diamond Platinum. So yagomba kugera kuri iyi ndirimbo then arihagarara abanyarwanda baririmba koko. Ubona ko nyine ibyishimo bibatashe ku mutima. So Diamond ni umwe mu bantu rero abagaragaye muri iyi festival ako bishimiwe cyane. Ni Diamond wavuze ko yakunze u Rwanda. Ni Diamond wavuze ko yakunze uburyo u Rwanda rwamwakiye, uburyo u Rwanda rutuje, uburyo u Rwanda rufite umutekano, uburyo u Rwanda rufite isuku. Ni Diamond washimye President His Excellency Paul Kagame. Ni Diamond nyine wagaragaje ko abanyarwanda abafite ku mitima, ndetse abizeza ko rimwe bitari ubwa mbere ndetse n'ikindi igihe cyose bazamukenera Diamond azaba ari active kugira ngo performing. So ni Diamond tutakomeza kuvuga kubera ko n'umuntu ukomeye cyane. But then muri festival kuri opening ceremony ntabwo twakubarirwa uwitwa Intore Masamba. Intore Masamba ni umwe mu bantu abarimba indirimbo za gakondo b'abanyarwanda. So nawe yagombaga kuza gususurutsa nk'umuntu nko muri festival iganisha ku muco. So ndakeka byari byo ngibyo kuri Diamond Platinum. Diamond wajya kuri platform ziwe ukamureba ukamukunda, but then wavayo ukaza kuri platform zacu ukajya hasi and then ugakora a subscription. We love you so much. We thank you very much. Yo, that was a opening ceremony. So you are opening ceremony, but then the ceremony zarakomeje cyane, festival yarakomeje, tugenda tubona imikino itandukanye, harimo reggae, harimo EPL, harimo n'izindi zitandukanye cyane zagiye zikina, bigaragara ko abanyarwanda bakunze iyi mikino. But then for us as entertainment, we talk music, we talk everything. Guess what? So turaza tuvuga kuri closing ceremony nkuko twababwiye. Ni closing ceremony yagaragayemo uwitwa Bruce Melody, igaragaramo uwitwa Tiwa Savage, igaragaramo uwitwa Tyler, igaragaramo uwitwa Davido. Reka duhere kuri Bruce Melody nkuko stage yubatse. Stage yubatse ko uwitwa Bruce Melody yagombaga gutangira akaza kuri stage. But then before, reka tuze tubabwira ukuntu stage yari imeze. Byagenze bite? Uyu Bruce Melody yaje kubanzirizwa n'umu MC. Of course abantu benshi basitari bafite ba MC babo, bafite ukuntu nyine bateguye ibintu aho, abifashijwemo na Symphony Band. Imwe muri band yagaragaye ko ifasha Bruce Melody cyane. Yarasusurikije, baracuranga koko. Ni bamwe mu banyamuziki tuzi mu Rwanda bakunze gufasha abahanzi batandukanye muri live performance. So uyu Bruce Melody rero yagomba kuza, of course, akaza karirimba, dore ko ataraheruka cyane kuri stage. Ni Bruce Melody wari ukometse i Burundi, aho yakoze ibitangaza, aho yaririmbye ko Abarundi bakamushima. Ni Bruce Melody kandi wari umaze igihe muri saga. Ni Bruce Melody wari utangiye kujya mu binyamakuru bitewe nuko yahuye n'ikibazo cya channel cya se platform ya YouTube yiwe yaje kuba hacked cyangwa se yaje kwinjirirwa. Bivuga ko iyi platform hari umuntu runaka wayinjiriye hanyuma akajya postinga ho ibintu ashaka. Gusa Bruce Melody abibajijwe yaje kuvuga ko yes, platform ye ishobora kuba yagize ikibazo, but then bitewe na distribution company, abantu bakurikirana ibintu bya YouTube baba bizi distribution company, buri wese bafite distribution company yiwe. So uyu Bruce Melody rero yaje, of course, yaje gusohora indirimbo hanze azana, abantu barayibona baranayikunda. So ni indirimbo nziza. But then reka twigarukiye muri Giant of Africa Festival. Giant of Africa Festival, uyu Bruce Melody yaraje koko araperforminga, ari mu ndirimbo zirimo yitwa Katerina. Ni imwe mu ndirimbo ikomeye cyane, imwe mu ndirimbo ifitiye East Africa. Iyi Katerina muribuka mu myaka yashize ijya hanze, ntago ari indirimbo yakiriwe mu mezi nk'abiri atatu. But then ijya hanze, abantu bumva iri aho ngaho, bumva nta kintu gikomeye cyane kiyirimo, ariko nyuma y'amezi runaka indirimbo yaraje ikora ibintu, ikora icyo bita comeback. Abantu bakurikira football cyane, hari igihe umuntu atsinda igitego akagutsinda icya kabiri, akagutsinda ndetse n'icya gatatu, bikaba ibitego 3-0. But then hari icyo bita comeback. Comeback ni cyagiye aza akagukubita icya mbere, akubita icya kabiri, akakubita icya gatatu, and then akakongeza icya kane.
this is a comeback. So iyi Katarina yaraje ifata umuziki wo muri East Africa igira views koko iratumbagira. So navuga ko ari nimwe mu ndirimbo bamenyekanishije cyane muri East Africa. So Katarina ni indirimbo nziza cyane. So then yaje aririmba indirimbo yitwa Igitangaza. Igitangaza ni imwe mu ndirimbo muri iyi minsi iri guca ibintu. Of course kuri album yaraje ya Juno Kizigenze batubonamo uyu musore Bruce Melody yaraje arayiririmba, abantu barayiririmba koko barayikunda. Ni indirimbo igaragaramo umusore witwa Kinisole na muri iyi minsi nyine umeze neza. So Bruce Melody yaraje aririmba iyo ndirimbo, abantu barayikunda. Gusa ntabwo twakorera indirimbo yitwa Bado, byagaragaye koko iyi ndirimbo itajya yibagirana. Ni indirimbo yitwa Bado, imwe mu ndirimbo nyine iyo uyu muhanzi Bruce Melody ayiririmbye ubona ko nyine abafana bagarutse mu buryo bagaruye kantu kagatima nabivuga gutyo, bagarutse mbese mu mbaraga. Ni indirimbo yomora imitima y'aba hustler, reka bivuga gutyo, y'aba abantu nyine baba bategereje nyine kuba wenda bagira ejo hazaza. So Bado ni imwe mu ndirimbo Bruce Melody yaririmbye, abantu barayikunda cyane. So hari indirimbo yitwa Uri Kunyegeza. Iyi ndirimbo murayibuka cyane, ni indirimbo yakorewe mu Burundi. Twavuga ko yakorewe i Burundi kubera ko ni indirimbo yagiye hanze uyu Bruce Melody agihura na saga zo gufungwa i Burundi. Murabyibuka igitaramo yatumiwemo, hanyuma noneho bikaba ngombwa ko uyu Bruce Melody ajyanwa mu maboko ataraye. So uyu Bruce Melody yaje gusohora iyi ndirimbo Uramenyegeza, cyangwa se mu buryo bwo gushima Imana avuga ngo Amana warandinze, Mana wamenye gutya, ahavuga ngo urabinyegeza cyangwa se urabyoroshya. So uyu Bruce Melody n'izindi ndirimbo zose yaririmbye asoreza ku ndirimbo yitwa Azana. Ni imwe mu ndirimbo nyine igezweho ubu ngubu, ni imwe mu ndirimbo iri guhitinga, ni imwe mu ndirimbo ifite video hanze. So Bruce Melody rero mu buryo bwa performance, yes yarabikoze of course, but then nk'umuntu wari ufite abantu inyuma, wari ufite Davido inyuma, nk'umuntu wari ufite Tiwa Savage inyuma, ntabwo ari gukora ibitangaza birenze, gusa ibyo yakoze byari dange. Ni Bruce Melody nyine wagaragaye ko yazanye amabyini inyuma ku za ndirimbo nyine zibyinitse iki zose. So ni Bruce Melody nyine wagize performance nziza ku buryo nyine utavuga ngo utamugereranya n'abandi bose. So ni Bruce Melody wagaragaje ko muri rya hangana dukunze kubona mu muziki nyarwanda The Band, What and What yashyizeho akantu. Si ibyo gusa, uyu Bruce Melody yagiye mu binyamakuru aratumbagira. Reka mbibutsa akantu gatoya. Muruka mu nkuru zacu twese kubabwira ukuntu witwa mu gihe cy'umunsi wo kwibohora, nimba mbyibuka neza, I think so, habayeho ubusabane bwo guhura na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Aha niho hagaragaye witwa Muneza Tafa cyangwa se Christopher Muneza. Uyu Christopher byagaragaye asabana cyangwa se afata selfie na President Paul Kagame, His Excellency. Byagaragaye ko uyu Muneza nyine yishimiye cyane uyu nguyu. Gusa muri iyo party cyangwa se muri icyo kirori uwitwa Bruce Melody nawe yararimo. Abantu baramubaza se Bruce Melody ko wagiye mu kirori then ugataha udafashe ifoto na His Excellency, dore ko babaga batari banahura n'umunsi n'umwe. Ese wiyumvisha ute? Of course umustar na Muneza nawe ni umustar, ntabwo byigeze abigutera akantu k'agashari. Bruce Melody umwe mu bantu bagaragara ko akunze kuvuga ko atajya agira ishyari, araza aravuga ngo no, nta shari yigeze agira. Aravuga ngo mu by'ukuri yes, it's my pleasure ko natenda inzira event nabikunze, but then nizera ko wenda guhura na president bitari ubu ngubu, ntabwo byari aka kanya. Avuga ijambo rivuga ngo nje nzakora cyane cyangwa se nzaba munyakazi kugira ngo nzahure na His Excellency. Byarabaye uyu nk'ibisanzwe muri festival cyangwa se muri Giant of Africa Festival, abahanzi benshi bagiye bahura na His Excellency Paul Kagame. Witwa Diamond Platnumz niwe wabanje, bigaragara ko yamukunze of course, ko baganiriye ndetse nyine bahuye. Uwitwa David of course barahuye, aramwakira muri Village Rugwiro. Uwitwa Bruce Melody niwe yabugezweho of course, yes yagezweho, arinjira bigaragara ko nyine atunguwe of course, bafata amafoto, but then yarageze kuri zanzo zo guhura na His Excellency. Atari uko wenda bahuye mu bindi runaka, atari uko wenda bahujwe n'ubusabane butandukanye, ariko ho kuvuga ngo yagiye kuririmba then ahura na His Excellency.
So Bruce Melody wagaragaje ibineza neza ku mutima ndetse bigaragara ko yahuje urugwiro n'uwitwa Masai Ojiri. Ni Bruce Melody ukomeye cyane, ni Bruce Melody utangiye ukomeje kwigarura umuziki nyarwanda, atutinya kuvuga ko yaba ari nomero ya mbere mu bahanzi nyarwanda. So Bruce Melody ndumva twamusoreza aho ngaho, and then we thank him for performing. Numwe mu bantu bashimishije abantu benshi cyane. Ushaka platform ziwe yitwa Bruce Melody, wajya ahantu hose and then ukagaruka natwe kuri The Table Official ukadukurikira. Hasta la vista, let's see the next. Wavuga byinshi bitandukanye cyane, ntabwo yavugura kuvuga kwitwa Tiwa Savage. Mbere ko tuvuga kuri David turaza kumusorezaho nkuko twabivuze. So uyu Tiwa Savage ni umwe mu baqueen cyangwa se ni umwe mu bakobwa bakomeye cyane muri Nigeria. Ni umwe mu bakobwa abagaragaye mu ndirimbo zitandukanye nka Pick Up ni imwe mu ndirimbo azagiye ziyobora playlist yacu y'ubushize. So ni umukobwa ukomeye cyane. So uyu Tiwa Savage nawe yagomba kuza kuri stage agakurikira ibintu byinshi bitandukanye. So yageze ku munsi ubanziriza ubu gitaramo, but then ni igitaramo cyamugoye. Mu bigaragara byo ni igitaramo cyamugoye. Uyu Tiwa Savage umenyerewe cyane mu mbyino zitandukanye, indirimbo zo kuzunguza ibimero bye, indirimbo zo kubyina. So ni Tiwa Savage nyine abantu bari biteze ko aza kuri stage akayisimbuka kuri stage akayibyina koko, but ntago ariko byagenze. Kandi koko nagwaye murenganyiriza uyu Tiwa Savage nubwo wenda ari umuhanzi ukomeye, nubwo akomeye ntago byamuhiriye cyane, kubera ko ni umuhanzikazi nyine wagiye kuri stage akurikiye uwitwa Davido. Bisobanuye iki muri performance? Performance ubundi busanzwe bizwi ko umuhanzi uri hejuru y'undi aba agomba kubanziriza undi. Ibi bivuze ko nukuvuga ngo wewe uragenda hanyuma abantu bakwishimire baze kwishima nyuma. Bigoranye cyane kuvuga ngo baze bishimira umuhanzi ukomeye and then wowe uri munsi ye bakwishimire. So ni nimwe muri fact cyangwa se nimwe muri point twavuga ko yagoye uyu muhanzikazi. Ni fact of course, kubera ko byamusabye izindi imbaraga zikomeye cyane, but then yarabikoze cyane, ara performinga ataramira abanyakigali ndetse n'abandi bose barateraniye muri BK Arena. So mu ndirimbo nka Pick Up, yes yarayibyinnye. Mu ndirimbo nka Who Is Your Guy, indirimbo ikomeye cyane. Mu ndirimbo nka Stamina n'izindi zitandukanye. So Stamina nayo ni indirimbo nziza uyu Tiwa Savage ya performinze. So then ni Tiwa Savage of course yaraje aravuga ngo yes of course byamugoye, yes kubyina iki byose, ariko asezeranya abanyakigali cyane cyane urubyiruko rw'abari. Arababwira ati mbahaye invitation, ati ndabatumiye, mbasezeranyije ko ubutaha cyangwa se n'ikindi gihe nzagaruka gutaramira i Kigali. Ni Tiwa Savage wagaragaje ko yakunze look y'abanyarwandakazi. Abanyarwandakazi bakunze kugarukaho ko ari bamwe mu bantu bafite ikimero. Of course Tiwa Savage ntago ajya yihishira, aravuga ati nakunze abakobwa beza, nakunze abakobwa aba Kigali. So ni Tiwa Savage of course ni umwe mu bahanzikazi bakomeye, but then ntabwo twamugumaho cyane, gusa nawe nyine yarabikoze abikora neza. Today turaza tuvuga witwa Davido muramwibuka mu nkuru zacu. Davido ni umwe mu bantu bagiye USA aragenda arayuzuza inzu runaka, inzu ijyamo abantu ibihumbi birenga, aragenda arayuzuza. Bivugwa ko uyu Davido yaje kwitirirwa uwo munsi, bakavuga ati uyu munsi muri iyi nyubako uzaba witiriwe Davido. So uyu Davido yaraje BK Arena. Of course izi tike zari zihenze muri iki gitaramo, zari ziri ku 20,000 kuzamura, So uyu Davido rero yagombaga kuzana bakiyerekana. Ni Davido byagaragaye ko mbere yuko ajya muri performance yabanje kugirana urugwiro n'abarimo 1:55 AM. Bamwe mu bagaragaje ko bashobora kuba ari inshuti runaka zakadasohoka. So uyu Davido yaraje aratarama koko, yaraje araririmba indirimbo zitandukanye. So ni Davido nyine aritezweho ibintu byinshi cyane. Ni Davido
ukomeye cyane muri performance, ni Davido uzi kuririmba, ni Davido nyine abantu bibuka indirimbo cyane cyane mu zakera zakanyuze mu myaka 6 7 10 gutyo. So uyu ni Davido wavuzwe cyane mu cyumweru cyashize ndetse n'ibindi byumweru byose byatambutse. Uyu Davido byavuzwe ko yaguze umukufe cyangwa se ishaneti igura miliyoni 600 z'amafaranga y'u Rwanda. Ni umukufe uhenze cyane. Urumva igihanga cye cyari cyambaye miliyoni 600 z'amafaranga y'u Rwanda. Bivuga kandi Davido yaje akarara muri Sweet Room cyangwa se mu byumba bihenze muri Marriott. Kimwe bivugwa bikekwa ko agikodeshwa cyangwa se ijoro rimwe agitwara miliyoni 5. Urumva ni umustar, ni Abanyanigeria bafite amafaranga, ni abahanzi Abanyanigeria bazi gukora koko. Aso ni Davido rero wagombaga kuza akerekana muri BK Arena. Mu ndirimbo nka Unavailable yarayikoze koko. Mu ndirimbo nka Unavailable yararirimbye biracika. Mu ndirimbo nka Electricity, mu ndirimbo nka Fall ndetse n'indirimbo Risky, ni zimwe mu ndirimbo nyine Davido yagaragaye ko yaririmbye. Ni Davido wishimiwe na President Paul Kagame, ni Davido wishimiwe na Masai Ujiri as a co-founder of a Giant of Africa, ndetse n'umwe mu bantu bahawe jezi zitandukanye, ndetse kimwe na Bruce Melody n'abandi bahanzi bose baperforminze. So kamwe mu gashe kabaye uyu mugabo ari guperforminga byagaragaye ko yasabanye n'uwitwa Bruce Melody, bigaragara amuhereza chance cyangwa se amusuhuza, ndetse biza gutera urugwiro ndetse n'urujijo rwinshi. Ese koko Davido yabafitanye imishinga n'uwitwa Bruce Melody cyangwa se yabafitanye imishinga na 155 AM, imwe muri company cyangwa se imwe muri brand ikunze kwinjirira cyane, brand ikunze kwagura cyane. Uyu witwa Coach Gael bigaragara ko yazamuye umuziki nyarwanda. So ni Davido rero awagombaga kwigaragaza mu buryo bwose. So that was it. That was our update kuri a Giant of Africa Festival. Yari festival nziza, abanyakigali nyine baririmbye, hagiye hagaragaramo aba DJ batandukanye, witwa DJ Sonia wagaragaye mu myambarire iteye ubwoba, mu myambarire nyine igezweho. So n'abandi bose bagaragaje ko bakunze iyi Giant of Africa Festival. Nimba warayatendinze nizere ko aryohewe, nimba utarayatendinze kandi nawe nizere ko iyi nkuru igushimishije. But then today turaza tuvuga a table, a sport. And guess what? Don't turn off, and then you come with a table sport. So in our table sport tuvuga yitwa Premier League. Premier League ni imwe muri shampiyona nyine ikomeye i Burayi, ni imwe muri shampiyona tutabura kubagezaho. So ni shampiyona yakomezaga ku munsi wayo wa kabiri, ni shampiyona yagaragaye ko yitwa Manchester City igifite icyerekezo, yatsindaga iyitwa Newcastle igitego 1-0, kidatsinzwe na Haaland, ahubwo gitsinzwe n'uwitwa Alvarez. So ni City bigaragara ko nubwo wenda yavunikishije uwitwa De Bruyne, nubwo uyu Haaland atatsinda, but then hari abandi babaraho hirya ba Alvarez baza bagakora ibitangaza. So ni Manchester City bigaragara ko ni igikombe cya 5 kikurikiranya kijyana. So ni Manchester City nyine ikomeye. But then usibye City yitwa Spurs yaraje ikubita yitwa Manchester United iyirusha cyane koko. Ni Manchester United byagaragaye ko idafite icyerekezo. Okay, simbivuge gutyo, bani Manchester United bigaragara ko iracyahuzaguritse. Manchester United yagaragaye neza muri pre-season, but then muri champion ntago iri kugaragara ko imeze neza muri Premier League. So Tottenham yagombaga kuza ikayikubita, of course ikayihana, but then reka turebe, haracyari kare, haracyari iminsi, ntago ushobora kubona ikipe ngo irebere gutya. Abantu benshi nabonye bapima iminzani ari myinshi, but then iyi kipe barayirushije koko. So then yitwa Fulham yaje gutsindwa n'iyitwa Brentford ibitego 3-0. Yitwa Liverpool iraza ikubita yitwa FC Bournemouth 3-1. Liverpool koko bigaragara ko nayo imeze neza, imikino ibiri yose
yes uwa mbere wa Chelsea nubwo itawutsinze yes arawunganyije ariko Liverpool ubona ko iri gukina koko. Iyitwa Wolves nayo iraza itsinda iyitwa Brighton. So byari byo ngibyo muri make, so ntago tuvuga byinshi gusa champion iracyakomeje. Ushaka kureba update wajya kuri our Instagram dupostinga buri munsi what is happening, and then ukareba buri kimwe, ukadufollowinga, ukadusharinga, ugahereza buri umwe wese akareba ibyo dukora. So now turaza tuvuga muri sport yacu witwa Lionel Messi. Lionel Messi muramuzi cyane muri Barca, atwaye ibikombe bitandukanye, atwara Copa del Rey, atwara iyitwa a Champions League, atwara La Liga, atwara ibikombe koko, atwara Copa America, atwara igikombe cy'isi, atwara shampiyona ya Ligue 1. But then now turi kuvuga Lionel Messi wagiye ahindura USA, yagiye yitwa Inter Miami, arayifata ayigeza ku mukino wa nyuma, ayitsindira igitego, bagera kuri penalty baratsinda. Ni Lionel Messi umaze kugira trophies cyangwa se titles cyangwa se ibikombe 44 byose. Ni umwami mu buryo ushobora kwicara ukavuga ngo football ni ya Messi. Sinyekireza ko muri generation iri kuza hari umuntu uzagera ku byo Messi yagezeho. Umukinnyi nyine wagaragaje ko mu kinyejana cye muri generation, yes ni generation yari ikomeye, harimo ba Cristiano Ronaldo, ni generation yari irimo ba Benzema, generation yari irimo ba Neymar, but then Messi niwe utarahagaze. Ariko nawe ntabwo twakwibagirwa uwitwa Cristiano Ronaldo ubwo yaryaga nawe ama trophy, ubwo yahabwaga igikombe cy'umukinnyi awitwaye neza. So byari byo ngibyo gusa nanone ntabwo twakwibagirwa kuvuga kwitwa Kylian Mbappé. Kylian Mbappé muramwibuka cyane muri Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain muribuka ko muri pre-season uyu mugabo ntabwo yigeze aba involved, ntabwo yigeze ajya mu myitozo, ntabwo yigeze ajya mu myitozo y'ikipe nkuru, ntabwo yigeze ajya muri pre-season. Uyu mugabo yari mu ikipe ya kabiri. So uyu mugabo rero byagaragaye ko yaje kwiyunga ari ikipe, bigaragara ko nyine ikipe imwifuza koko bashaka ko ayikinira. Yes nibyo koko muri weekend iyi Paris Saint-Germain yahuraga n'ikipe yitwa Toulouse. Iyi Toulouse yaje kunganya n'itwa Paris Saint-Germain, babifashijwemo n'uwitwa Kylian Mbappé. Kylian Mbappé niwe wabanje igitego, abangaba baza kukishyura. Sobanura ko iyo Kylian Mbappé atahaba byari kurangira koko iyi kipe itsinzwe. So ni Paris Saint-Germain ubona ko nyine ikijagaraye, yes of course iranganyira kora iki, ariko Paris Saint-Germain nyine ubona ko nayo nyine ntagirajya mu murongo muri iyi mikino ishize. So by'umwihariko byari byo ngibyo, ubona ko hari ikintu watubaza, watwandikira message down there and then we come with a table of music. Yo, with the table music, we talk music, we talk layer, we talk entertainment. I guess what? Today we are not talking about the music playlist in Rwanda or in Africa, but we are talking zimwe mu ndirimbo zaranze Giant of Africa Festival. Nibo bahanzi batatu, dufite Davido, dufite Tiwa Savage, dufite Bruce Melody, ndetse dufite Diamond Platnumz. Abo bose twabahuje tureba indirimbo bakoze, hanyuma no dukora playlist yacu indirimbo 10, ubundi urebe neza koko izo twahisemo nawe wazi. Ni indirimbo zakinwe muri iyi festival, ni indirimbo zakunzwe cyane n'abantu bazishyizemo barazikunda. I guess what? Reka turebe ku mwanya wa 10. Ku mwanya wa 10 muri festival cyangwa muri Giant of Africa Festival dufitemo indirimbo yitwa Catalina by Bruce Melody. Iyi Catalina koko byagaragaye ko ari indirimbo yakunzwe, ni indirimbo nyine byagaragaye ko uwitwa Bruce Melody yaririmbye abantu bose bakanezerwa, ni indirimbo byagaragaye ko uwitwa Bruce Melody nyine yaririmbye abantu bakava hasi bakabyina. Indirimbo iri mu buryo bwa slow, ni indirimbo igendetse neza. Ku mwanya wa 9 dufite yitwa Afar by Davido. Davido nawe iyi ndirimbo yigezeho abantu baranezerwa, abantu barayikunda cyane, abantu ubona ko nyine bagarutse muri bya bihe bya Davido, ubona ko bagarutse muri za ndirimbo za Nigeria Afrobeat zari zimeze neza cyane. Ku mwanya wa 8
ku mwanya w'umunani dufite Bado by Byose Melody. Bado ni imwe mu ndirimbo ya Byose Melody bigaragara ko nyine ari indirimbo yakunzwe cyane muri iriya festival, indirimbo yakunzwe cyane muri Giant of Africa Festival, ni indirimbo nyine bashyizemo abantu bose barabyina abagaruka kwitwa Byose Melody. Ku mwanya wa karindwi dufite indirimbo yitwa Yatapita by Diamond Platnumz. Diamond Platnumz afatanyije n'uwitwa Zuchu baraje bakora akarimbo keza, akaririmbo kitwa Yatapita. So ni indirimbo ya Diamond Platnumz yari iryoshye nayo muri Giant of Africa Festival, so nayo twagomba kuyizana muri playlist yacu. Ku mwanya wa gatandatu dufite yitwa Stamina by Tiwa Savage. Tiwa Savage, the queen of Africa, the queen of music in Nigeria, the queen of music in Africa. Yaraje akora yitwa Stamina ndetse arayibyina neza cyane. Guess what? Yari ku mwanya wacu wa gatandatu. Kwa gatanu dufite yitwa Who's Your Guy. So ni indirimbo ya Tiwa Savage afatanyije n'abandi batandukanye cyane, afatanyije n'abastari bakomeye cyane muri Nigeria ndetse n'abandi bose, Asake ndetse n'abandi batandukanye. So baraje bakora yitwa Who's Your Guy. Who's Your Guy ni indirimbo ibyinitse, ni indirimbo yabyinwe hara muri BK Arena, ni indirimbo twagomba gushira ku mwanya wacu wa gatanu. Ku mwanya wa kane dufite indirimbo yitwa Why ni indirimbo ya Diamond Platnumz, ni indirimbo ya Zeben afatanyije n'uwitwa Diamond Platnumz. So ni indirimbo yakunzwe hariya kuko wabonaga ko bayishizemo abantu bose barabyina. Wawe wari kushya kwa kangahe? Ku mwanya wa gatatu dufite yitwa Pick Up. Ni imwe mu ndirimbo ya Tiwa Savage ikomeye cyane, ni imwe mu ndirimbo nziza, ni imwe mu ndirimbo igezweho, ni imwe mu ndirimbo ibyinitse neza muri za ndirimbo z'abanya-Nigeria, indirimbo za Afrobeat. Ni indirimbo none yakimwe hariya mu kirori, muri event, muri festival, muri Giant of Africa Festival, hanyuma ukabona ko abantu bagize ute bayikunze. Ku mwanya wa kabiri dufite Electricity by Davido. Davido nanone yagomba kugaruka n'indirimbo yitwa Electricity, yararirimbye abantu bose barayikunda, yaririmbye abantu bose barishima. So twagomba kuyishyira ku mwanya wacu wa kabiri. Ku mwanya wa mbere dufite yitwa Enjoy by Diamond with the Jux. Jux yaraje akora indirimbo yitwa Enjoy ndetse n'indirimbo yabyinitswe cyane muri iriya festival. So that was it. That was a Giant of Africa. Nimba wabikunze nawe atwandikire hasi. Turabakunda cyane. Turabakunda. Mwahisemo neza cyane gukurikira The Table, mwahisemo neza gusubscribinga, mwahisemo neza gusharinga. I see you next.